Imana ugakomanga ugumukomanga bikanga ma Imana ikanga gukira. Cyangwa bari kugenda biyoberanya. Banagenda biyoberanya adasenga by'ukuri nk'uko abarokore bavuga. Mbo nanjye nahoze mu idini najegajega. Nahoze. Uko nabano muri korara ariko sinzi mbuki babasinze. Eh ya byo byose ni bitwinjiza muri career ya entertainment. Korari bararirimba bagahimbaza turazibona nyinshi worship teams zimeze neza. As old big man. Ndumuntu usanzwe ariko bidasanzwe. Sagaza kugufata ukagira ushyiraho dread ukagira ushyiraho ewana nkakomana gutya big man as rasta. Byaje gute waje kubikunda gute waje kubyinjira gute? Kinagamo. Nkabikunda cyane. Then nabantu nkabona ku ishuri baramfana nta kibazo. Ngeze tronkome rero bo. Narambwo nari nyibikunda. Nari nyibikunda ariko harimo gutekereza cyane kwiga n'iki dushaka no kugira icyo twereka ababyeyi bona banje kujya mu kuririmba sibyo wararanaririmbye ndagufashishije ahubwo nabanje kujya mu kuririmba nkorana n'abantu na bagenzi banjye sibyo it was like a band since niba nayivugira hano niba nacyo bitwaye bayita gishana band bare bashuti banje bakorege banje shout out kuri mugongo shout out na show ya Mr. Lawrence la Mr. Lawrence show no mugabo umunyana how my role guys wa wifuza abantu bagukorera ama event atandukanye iga hospitality bagukorera akazi neza bakora ama protocol ama event atandukanye bona bikorana umuco that's right number 1 on Kigali umwe uburaho bibera kandi bibagezaho ndabafurushuje kandi bifurije kugubwa neza mwebwe muri mu mpande enye z'igihugu amajyepfo amajyaruguru burasirazuba ndetse n'uburengerazuba ndezera ko mumeze neza cyane iyi ni BMI TV show ndi kumwe ewana n'umusaza nawe ubikurikiranira meze bite ni baddest old big man wow undusanzwe muzi amazina yawe turi kumwe ahangaha turi kubona urukweto rwiza ipantaro nziza ishati nziza agira ngo muri kubibona kuri kamera amazina y'umuntu turi kumwe abantu batangiye batakuzi hari n'abakuzi batangira twibwira kugira ngo bamenye uwo turi kumwe ninde njye wo muri kumva kuri mike ni wa wundi usanzwe ni igisigo ntajya ahinduka umwe ubibabe hereza byose kabisa wowe ngo gute uje nk'umunyarwanda wese kwa hava akagera tubahera ku mazina y'ababyeyi amazina yanjye ni abayo niko batuye li but abanzi abenshi twamenyanye banzi ku izina rya big big bisobanura iki ubwo ngubwo it's because byaturutse ko wenda mu minsi yanjye ya mbere I was fat ariko n'ubu ngubu wari wararengeje aho ngaho se cyangwa byarenzaga aho ngaho muri no minsi nihase gym cyane mukora gym urabyumva kera utarakoraga gym byanganaga gute koko cyari cya gifuka gitekeye na cyari cya gifuka gitekeye ubu se nk'ubu ari ukikubona umuntu ashobora kwibaza nk'ubu ngubu uri muri siporo wiruka nka metero zingahe does go nk'abandi bantu bose nyine urumva nk'umuntu wigeze kuba munini agashaka kuba mutoya we make ugushyiramo courage yes mbo metero akenshi ntago nyanzibara ngo menye ngo aho daniriwe niho ngarukira ntago zarenga namaze kubona abanyarwanda rero bagukurikiye so bari kwibaza iyi TV yacu dutumira abantu bafite impano zitandukanye abantu bafite ibintu bakora bitandukanye so abantu bari abantu bakubonye bwa mbere ahangaha bari bakwibaza ese noneho umuntu tuzanye akora iki n'umuntu ki se yavukiye so ibyo bintu nk'ibyo nyango mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu banze ubwira abantu bihagije so mpereye aho navukiye just ni mu karere ka Rusizi mu ntara y'uburengerazuba yes mbo mu murenge wa Nyakabuye aho niho mu rugo niho nakuye ibi byose niho nanaboneye izuba mbo just kakanya ndi kubarizwa mu mujyi wa Kigali because ndimo ndiga cyo ni icya mbere cyambesheje then nkaba ndimo ndashaka n'ubuzima muri rusange wari mutsese waratuye wasize uhobeye cya giti bajya bavuga cyo muri nyungwe cyangwa uza no mbo mu rugo ni mu rugo
iburi gisani sa usubira mu rugo nta nagara ahantu ngo nguva ngo direct ngo itwasezera ngo ntaga ari nko mu kazi buryo wakoze akazi uragasezera ukanigendera ariko mu rugo of course ko haba hari nababyeyi nabavandimwe still turabakumbura kandi ubikurikirana uranga byumvika okay aho ubwo ngubwo atikomeza utubwira wenda ukora iki fitiye mano bintu nyibyo ngibyo tu ya mu buzima busanzwe as old big man ndumuntu usanzwe ariko bidasanzwe bidasanzwe umuntu usanzwe ariko bidasanzwe ako kantu ka bidasanzwe umuntu usanzwe ariko ngiye gukurikirana because ko mbo muri iki gihe ntago maze igihe kinini ndangije secondary ndi urumva ndi muri career yindi ya ntuze ya kaminuza banza kurangiza kaminuza but my hope mu buzima nyine ikintu nkunda cyane is entertainment. Yeah, entertainment. Yeah, entertainment. That's why I like to make show. I like wear the least show. Nibi nunyine bigenda bikurikirana muri nje banumva mfite ubushyuhe bwa entertainment. Yeah, entertainment yo tuyivuze burya ibirimo ibice byinshi. Yeah. Ushobora kuba uri umukomedian, ushobora kuba uri umuhanzi bisanzwe uririmba. Uwo igice wisangamo muri entertainment kwati nisanga muri iki gice ni iki? But just icyo prefera cyane cause iko urumva entertainment iri big nkuko bivuze icyo prefera cyane is ni ruhande rwa movie sibyo igisata cyo cya film making a show nyine nkina movie people bakambona then bakananyibazaho kazaje bomenya n'undi nimba numvise neza ushobora kubutubwiye kuri umukinnyi wa filme ari filme wigeze ukinamo bo nkuko mbikubwiye is my hope ni no mu rugendo ndi gutangira it's what I wish in my next life next day. Yeah okay wenda sinzi nimba nabankugoye ariko burya wenda abantu bahanze iyo twabatumiye niho tubabwira ngo batukorere ku mpano gato okay byagushobokira ko wenda ushobora nko hari abantu nyine bakina filime ushobora nko kuva ati ikarome nyine nk'akantu gato cyane byatari cyakushobokira ko adukinira nk'akantu gato hari nabantu badukurikiye bafite filimi zabo bakora ushobora guhita avuga ati uriya big man kabisa ndamubonye ngomba kumukoresha muri filimi yanjye nta kibazo nakaguha but you can tell me why character you need character ushaka ko nagiye icyo ushaka cyose urumva ntabwo nzi wenda kwa ngo wajya muri iki so wakora icyo wumva wowe kurimo nta kibazo kabisa Let me talk about love. Sibyo kugundo. Yeah, ni muri cya gihe nka wenda ufite buri mu kibazo mu rukundo n'umukunzi wawe. Eh. Teni bikangombwa ko muvugana buri umwe ashaka kumenya ukuri. Okay, let's start. Yes, hello babe. How are you doing? Ninje ubaye iki? Okay, calm down. Tell me. Gerageza utuze yanda kumva why no come on man umva gikorwa cyiza ndagukunda urabizi erega njya kukubwira ko ngukunda nuko nari ngize ikibazo mu rukundo nyine nari mu ntambara y'urukundo nsanga ubuhungiri wawe oh yeah don't leave me ufite ikibazo nabikemura just like that. Yeah kabisa ufite impano ebana ariko se akantu kirinye kakujemo nona cyangwa wari ugafite mu mutwe just ni akakanya mbona wabonaga wagira ngo ni ibintu bisanzwe bikubaho because ni kuko ari ibintu nkunda urumva murana pull up z'uko nabikoramo urana pull up ariko akantu usizemo ka love buriya hari igihe wabona umuntu ahita avuga ati asanga ari ukuntu bigenda gutyo n'umushuti wake sinashyiri wawe yeah of course kuko buriya mu filime muri rusange ishusho iduha n'ubundi ni ishusho y'ibiba hanze sibyo y'ibintu byakubayeho uricara ugatirwa thinking igitekerezo ukavuga ati reka nyandike improving noneho iyi nkuru nyishyire hanze abantu bayikine then kuko kenshi filime itangirwamo message sibyo itangirwamo message igaha abantu ima that's why ibiha abantu ibyishimo today nibyo umuntu ugiye gukina filime areberaho then akaba ari byo yactinga akabihereza abantu so aho ngo nakira nkubaze ese ko dukiniye nyine usa nkaho umukobwa urimo uramwe
mubwira nyine sa shobora kuba yarakwiriye aho gutyo kuntu cyari byakubaho wende mukobwa akakwirya aba ninja se muri kiyo uri ibisi sindi kigari no mu Rwanda hose birazwi bo mukobwa akwiryaho akenshi ariko bitewe na kari urimo cyangwa n'uburyo wamusanze sibyo hari uburyo nge nivuze nk'ubwange sibyo cyangwa nabandi bajama muri rusange hari uburyo twinjirira aba baby sibyo ubu yinjirira gute ya nago nakubwira ibyanjye tuzabiko oya ibyanjye banani fite ibyanjye nishate kukubaza cyangwa ugasanga ibyanjye bitajya birya afite ndi byawe bya Yeah, njye ninjirira mu baby just nk'umuntu uyoroheje nk'umuntu usanzwe nyine bidasanzwe nuko nabikunye bidasanzwe tukuri umuntu usanzwe bidasanzwe but nyine as characters are boring homie ariko aho isigeze burya kuvugisha ukuri nibyo bigezweho kurusha kwirarira sibyo hari ubwo wirarira ukagira ngo uzarongora ingoma aho gukarongora umusazi yeah so early so nubwo ambwe ngo nitubivuga off mic ariko ndashaka kubikubaza ari bintu najya gakunda kubona ukora cyane ko nge urabizi tuziranye kuva kera yeah kuri TikTok yeah utu video two kuri TikTok ndetse naho kuri Instagram uracyabikora cyangwa wabihagaritse mbo yeah ibyo bintu ndumva nabi natangiye kubikora since mu kwa kane sibyo ari nabwo narinje ku ishuri gusa mbo nk'umukinnyi nk'umuntu ukunda filme ushaho no kuzikina kandi akagera kure ugira ahantu hera sibyo aziko kandi ziriya social media zirimo ziradufasha muri no minsi ukayeka improving haba kugira abafana haba kugira n'izindi no kumenyekana muri rusange kumenyekana muri rusange yeah kuri TikTok narayikoreshaga nakona n'ubu ndacyayikoresha gusa nubwo bisa nkaho byagenze gake izo video azikora umukinnyi wa filme aziko ya nkuko wabibonye aho zatsinaho nagira wenda baze so kuri TikTok ufite ba followers bangaho ngo eroi nari ngeze mu ba followers bari bakiri bakeya nago bari barenze 300 kuri Instagram bamaze kuba 913 wagira ngo atubwira Instagram yawe na TikTok yawe kugira ngo abantu bari kukureba no kuri kamera baze kuza guhuza gusirinyaho bagufollowinge yeah sakabisa yeah as my name on Instagram Olesa abayo Eri Saidi ewa na mujye yeah. Kuri Instagram abafite utu video twiza amafoto TikTok meza. abayo Eri abayo yeah. Eri so. Yeah. Mm. Okay na nkongo ko ni pull up mujyeho fans turabakunda cyane nge nguheruka kera tukigana muri Troncome ngira ngo twariganye kesh nabonaga nyine uri umuntu uraho ngaho adusobanurira ubuntu byaje kuza nyine kusa feelings kaza gushyiraho nkweruka uri umwana wo kwa pastor nimba ntibeshye feelings akaza kugufata ukagira ushyiraho dread ukagira ushyiraho ewana nkakubona gutya big man as rasta byaje gute waje kubikunda gute waje kubyinjirira gute Yeah, azinkuko bivuze kuva cyagihe ubuzima burahinduka, sibyo? Yeah. Then n'umuntu akagenda changinga haba muri physical life cyangwa no mu mitekerereze turahinduka. Yeah. Bo, uburyo naje kubite kwinjira mu gisata cya filme nkiri n'umuntu n'umwana niga primaire guhera primaire nakundaga gukina just niga gatwa twabyitaga clubs, sibyo? Twakora club hakazamo nyine imikino ma theatre ibintu bigira abantu inama then nkaba nange nakinagamo nkabikunda cyane then nabantu nkabona ku ishuri baramfana nta kibazo ngeze Troncome rero bo narabwo nari nkibikunda ariko harimo gutekereza cyane kwiga niki dushaka no kugira icyo twereka ababyeyi hari ibintu burya ababyeyi bacu baba badakunda rimwe na rimwe sibyo mbo nkomeza urwo rugamba nge bindimo ariko bitarajya hanze bikurimo bitarajya hanze then ngeze muri O level ya mu wa kane nibwo natangiye kujya mbitekerezaho cyane bo nabanje kujya mu kuririmba sibyo warananiririmbye ndagufashishije ahubwo nabanje kujya mu kuririmba nkorana n'abantu na bagenzi banjye sibyo it was like a band sinzi niba nayivugira hano
niba ntacyo bitwaye bayita gishana band yeah bare bashuti banje bakorege banje shout out kuri bwo ngo shout out kuri Kimo the producer Kimo yeah ebana ni ba byari pull up ayo cyamu muziki urahukora wigeze usora indirimbo se gato no nago twasoraga twasabarimbagiza ya twa as a band tugasubiramo iza bandi zabane tunabikorera ku ishuri urumva na nago twa dufite ubushobozi zashoze ku ishuri but ariko nge nkakunda ahantu nyine kureba movie first nakunda kureba movie then nkanga nakunda characters z'abakinnyi ba movie nyine uburyo bitwara how baba uburyo babameze muri movie just n'uburyo byambagamo bigoma gututumba binkurikirana okay nk'umukinnyi wa filime ubwo buri wese nyine nagira mu gisata cyabamo abafite role model yeah role model awe ese ukunda filime ariko ikindaza kukikubaza nyuma role model awe ninde yeah you mean mu Rwanda cyangwa outside so mu Rwanda no hanze okay ari nacyo kibazo nashaka kubaza ndagira ngo itubijyanira rimwe nshaka kubaza ukunda filime nyarwanda cyangwa ukunda filime zo hanze cyo kiba ba burya ngo ngwijya kuri share ku rugo nkuko tuyizi nago wajya gukunda ibya handi nubwo wenda aribo babituzaniye ariko face duhera mu Rwanda kuko ni wacu ni industry dushaka gukoreramo cyatuzana gukoreramo kuko imana igume ibishaka but mu Rwanda nk'ibisanzwe ngewe urumva ngira umuntu nemera unantera motivation yeah mu Rwanda hazamo umuntu bita papa sava okay papa sava hakazamo mugo ndavuga abantu bose bo mu gisata cya film na comedians yes hakazamo nyakso then undi just killer man okay yeah kobwa numvise na mukobwa wenda eh killer mbo mu makobwa hari umukobwa uyoboye muri no misi urimo aratutumba izina rye yitwa Aisha yeah Aisha nawe afite uburyo nyine abigwamo neza ukabona okay yeah the feelings is hanze ubwo na yeah no hanze nkunda filime z'inya Nigeria cyane harimo just comedians aba comedy harimo bita Makaenjo na team ye yose ba Mr. Azu ba Best 10 ba bantu bose yeah na show ya Mr. Lawrence la Mr. Lawrence show no mugabo mu Nigeria na ukina just move okay so ndashaka kukubaza area yuruhutse uri wawe wicaye ndakeka uri bana buriya ntabwo bara n'ababyeyi yuruhutse uricaye uri wawe ni giki ki bo ikintu nkora nkumva ndi free nkumva ndatekanye first nukumva music okay ya nk'ibisanzwe nyine nk'umuntu umusore na navuga uri kuba umusore ukazaba nkazaba n'umugabo ya just ari ibintu nyine nkunda gukora iyo ndi genyine haba ibyo nkunda kumva haba n'ibyo naba ndi gukora muri rusange mbo iyo ndi genyine mu rugo wenda ntashye eh ndi muri twa tuvumo twa kodeshejwe eh tubamo bo cyambe nkunda umuziki sibyo nkawumva then hana ubyina iyo ndyoheye cyane sibyo no kubyinura byumva ya ndagerageza nago mbyumva bigiye kure ariko ndagerageza then nkumva bo nibiganiro bisa nkaho bifungura mu bwonko bihindura ubuzima gucemba sabyo nubyo bikora gucemba byo wapi eh rekareka mu Rwanda ni aburiki gucemba se bisaba license zimeze nazo ufite se license turutse bukuru muri ri ugira ikibazo happiness turazemerewe muri iyi minsi eh we feel happy and next tukaba tukarakara cyangwa tukicuza sibyo tukicuza aziko buriya happiness nziza I think ni ikintu nyine cyiza ikintu kiza gusigira kwicuza kubi eh hari no kubaho kwicuza kwiza ukavuga ati ya na nago ni wenda asuke kwicuza kwiza
Ntabwo ndi kubona cyane kuko abantu benshi twicuza nabi. Kwicuza kwicuza kwiza kuko wari buriya igihe angufashijemo gato hari igihe nduvuga dushobora kuvuga ati nacembye cyane sawa nuba wicujije neza. Nyine nkunde nyine njye nkunda ikintu kinsigira kwicuza kwiza. That's why ko wenda bizaza nibyo ngibyo. Okay. Wenda gira nk'abantu babiri utungura wabwira amagambo abiri abantu babiri utungura kabisa ufati abantu babiri ndabatunguye ngiye kubabwira amagambo abiri hano abantu babiri ntungura babiri bonyine ya hari babiri ndi buvuge mu muntu umwe sibyo mfata nk'umuntu umwe just ni famiye yanjye papa na mama sibyo da kuko tubara ko ari umuntu umwe burya yandabashimira aho bigeze today sibyo atari kubgwabo n'Imana ntagomba nsagurutya cyangwa meze gutya. That's why I'm proud of you my family mom my dad mwumve ko aho ndi hose ya ni ku mutima. Then undi wa kabiri ni my friend from Muhanga yitwa Olivier muzikazina kamasho. Yeah, he's my big bro nimva n'inshuti yanjye my real friend. Yeah, proud of you bro. Yeah, kuba mbuzemo nabibonye ubwo tutugira off mic ubwo ngubwo uraza kumbona. Yeah, ura kadasoka kandi nabuzemo nzi kare nje ugiye kuza ku mwanya wa pirone urangigiranye kwera owe by'imyanya yose ko yihariye oyifite hano hose. Eh, mba nyifite. Okay, so Eriya ujya wicara rimwe na rimwe ukumva ugeza nkaho wenda ubuzima wumvisha ubwanze. Yego. Yes. Yo wumvisha ubwanze se wumva wakora iki muri ako kanya? Bo, ngiye yo mbyumvise rero ubuzima bwanze. Sha kenshi mpita niryamira. Ariko kuryama bikarangira se. Gasinzi. Kozi ko sibyo hari igihe imyaka tugezemo mbibwire n'abantu n'abana bato bari kuzamuka bifuza bari bazagera mu gihe cy'abasore. Ya burya kuba umugabo biraharanirwa kandi burya kugira isura nziza muri rubanda izina ryiza sibyo izina ryiza burya kumusore akenshi ku musore ni ikintu tugeraho bikajya bitugora sibyo kukigeraho biratugora niko navuga sibyo se hari imyaka tugeramo tukabona ko ibintu turi gukora tutari gushimisha ababyeyi sibyo ukabona umuntu mukuru nyine uri ku yindi level nk'umusore ntabwo ari kukwishimira sibyo how we look kumva bamwe barakwita uri imbobo uburyo usa uburyo ugenda ibintu urimo ntago uzigera ugira icyo ugeraho sibyo aziko noneho ku bantu bakunda industry ya entertainment urubyiruko ruravunika. Ya no wagira iki inama abantu bumva ubuzima bwanze bagahitamo kujya kunkunda amahoro cyaze bakajya n'ahandi bakiyahura. Aya ibintu wowe ubivumva utubifata ute igihe umuntu avuga ati nakoraga ikiyede cyangwa se nakoraga aka kazi banyirukanye ahandi hantu mfite Land Rover nawe yansaranye nabuze icyo nakora mbega akahita avuga ati icyemezo nafata ni ukugenda hariya kabisa nkamanuka kuri etaje pano hasi. Ibyo bintu wowe ubyumva ute ujya ubitekereza wenda kuri etaje kuva ati nshobora kujya hariya hejuru kuri etaje rwose nkamanuka pano hasi ngahuka nkikubita hasi ngashwanyuka ubwo se udapfuye nkumva nyine yaba ari umwaka ugize nimba nabyita umwaka udapfuye cyangwa se let me tell you guys buri muntu wese ntabwo namugira inama yo kwiyahura sibyo burya umuntu apfu umunsi we wageze noneho se ubwo ababikora burya avuga ati mana nahuye n'ibibazo bikomeye ugahita uvuga ati ngiye nta kindi kintu nakora tuvuge wenda nturi bumanuke mu cyaro kabura nyine ubuzima bwanze bati aho kugira nsubire mu cyaro abantu bageze imana muri uyu murwa ati aho kugira nsubire mu cyaro ewa nasize mpobeye kiriya giti cyo muri Nyungwe byararangiye wowe
agira inama y'abantu nkabo ngabo bumva ku buzima bwanze bakajya kwiyawa mbo na ubuzima bwa bwanze ya birumvikana pe nkuko bimbwiye ari giye kigera muri life ubuzima bukanga sibyo ukumva wihebye koze ko ibyo ushaka utari kubibona kandi ubona abandi ibyo bari gushaka ibyo bari kubibona sibyo ukumva nyine biranze urihebye ushase mbo bitubaho kenshi bitubaho abantu benshi cyane iyo none nkuko turi muri industry ukabona urarwana ushaka kugera ku kintu ari nako byanga amafaranga yarabuze ibintu byose byarabuze nta kurya ntaki ukumva mbo ntago nakugira inama yo kwiyahura sibyo wamugiriye inama wamugiriye inama mbo biba bigoya ko kanya kumva uwo muntu sibyo ariko buriya face tujye wegera Imana usenge sibyo banzu yibwira ikibazo cyawe kandi utekereza kabiri ku mwanzuro byanze hari abasenga byanze uriya nyina usenga byanze hari igihe unajya ku muryango w'Imana ugakomanga ukagumukomanga bikanga Imana ikanga gukira cyangwa bari kugenda biyobereranya banagenda biyoberanya adasenga by'ukuri nk'uko abarokore bavuga mbo nanjye nahoze mu idini najegajega nahoze n'abantu muri korali ariko sinzi mbugiye babasinze ya ibyo byose ni bitwinjiza muri career ya entertainment korali bararirimba bagahimbaza turazibona nyinshi worship teams zimeze neza gusa buriya buri akenshi hari ibintu biva mu myanzuro utifatiye sibyo ukabikora ariko bitari mu myanzuro yawe hari nubwo ugeraho bitewe na life uri kugumubamo ya ugasobanukirwa ubuzima nyine nk'iki kintu ujye ukora kitave mu myanzuro yawe wifatiye wowe ubwawe ati nyine ukagikora ari nk'umutima ugahatirije ariko ubwawe kubwo uri kwiyumva kumva utagikora ariko ukagikora ikintu njya nkora kitavuye mu myanzuro yawe nyine ukagikora mari nko kuguhatiriza nyine umutima ukaguhatiriza pe kugikora gikora akubwa ukajya wumva utagikora ariko ukagikora nk'ikeke mbo no gukunda kabari cyane ukunda kabari umara nk'amasaha n'iki ntago biva mu myanzuro rifatiye ushobora wo kujya mu kabari ukakavamo aya byare uvamo uva guhera saa kumi n'ebyiri z'igitondo ukunda bidakunda kuva mu myanzuro rifatiye nanjye ntago ngakunda ntago show yako nyikunda cyane ujya mu kabari kangahe ku munsi reka da franga yarabuze mwana franga yarabuze ariko hari abantu atajyaburira wenda ugasanga wenda bati nkungu ufite nk'igihumbi abantu dukunda inzoga bati ufite igihumbi aho kugira nkigura imboga ndakigura mbo gusa njyewe ubuzima nawe nibwaye mu cyangwa wenda mu cyumweru tabeshya abafana mu cyumweru nanjye nsoma ku gasembuye harimwe sibyo harimwe mu cyumweru rambeshya aho ngaho ko buri munsi duhura buri bizunga urabeshya ngo kega ko ni rimwe mu cyumweru cyane ko ndi n'umunyeshuri sibyo ubwo ni akantu kaba nko ku wa gatanu ndi kwinjira muri weekend kajya ku gisimenti aho bibera aho bibera nanjye mba ndaho bibera nkaza nkabigeza aho igihe ugenda kugabanya most stress rimwe na rimwe sibyo kugira ngo na bya bindi bavugaga byo kuba wanarenga etage bitaza buryo wicaye wenyine kenshi nk'abantu tuba nyine muri izo hegeni ahantu tuba turi be twenyine ugasanga uribana urataha noneho abajama biratugora utangura rwana no guteka amazi yabuze bivosha hari igihe uvuga ati reka nyine nko ku wa gatanu cyangwa ukabona no kwinjira muri weekend nta kintu nta kazi nta kintu ugahita uvuga ati ngende mene muri mwe wenda nanjye ndi freshing kandi mu muco w'abanyarwanda ndumva gusomba kugatama burya byahoseho n'abakuru barabivuga kandi bakanabyizera ntabwo biba cyane ariko ya so watubwiye ko ukunda umuziki ntabwo nagenda nakubajije abahanzi nka babiri cyangwa batatu ukunda kumva cyangwa ukunda kumva iyo uri kuruhuka tubwiye ko uruhukira ku muziki iyo uri kuruhuka wumva iyenjyana mbo
I love music muri rusange. Cyo ni cyambere. Sibyo? Bashobora kuza akakuvanga ngita hip hop hano, trap hano, ukazana country music, ukazana low, ukazana R&B, ukazana slow, ukumva byose. Gusa ipfa kubirimo numva nyine ifite meaning zizirimo tankurura tu. Mu music burya buryo umuhanzi wese ahava akagera I can't lie aba yavunitse. Sibyo? Okay. Ubwo umuhanzi wemera muri music nko mu Rwanda ni mu Rwanda uwo mbo wone na harimo abahanzi benshi urabize muri industry amana bari abajejo nuje nuririmbiye mu ideba gahita avuga ati abahanzi urawe turi arashye ubwo ni nda ushatse arashye ari umuntu ushatse gukomeretsa buri oya oya ra kwari umuntu ukomerekeje uwo nkomerekeje yihanga ubwo si njyewe oya no nago we nakuvuga kuko na ariko yanaba nawe Yanaba serigeza mu bugeze. Wankomerekeje nabyumvise. Yeah, but mu Rwanda ndi ku prefer umuntu bita Afrique. Sibyo? Ubu muri no miss Afrique rwose. Aragukorera. Urimo uracemba bita. Ngo nari nzi ko nzatwika nimara gukora iti nzacemba. Gusa nawe byampanye what so ni danje nyina Afrique barimo neza. Ajya aririmba utuntu tunkurura. Yeah. Ya kazaho muhanzi wa kera bamwita yaririmbaga indirimbo za kera zinyine zino izinkotanye ande Eric Senderis numugore yabaye mbo ntago banza yabaye igihe kinini ariko indirimbo ze turazumva ku buryo namukunda nk'inshuti yanjye nkana ariko muri rusange buriya umugore ahava akagera nge mba mbona ari mu cyura buhoro ni nkuwe mukobwa ugireba sibyo mu bastari dufite babakobwa abashadibu babande niwe mukobwa ugireba kwati uyu mukobwa icyamu mijoro rimwe gusa akankorera ni nkuwe mukobwa ugireba oh eh so feelings in now ah bose kaze kubose Izo feelings flowing abakobwa benshi kuri Instagram. Izo feelings. Nzi kuri mu bantu ba flowing abakobwa benshi kuri Instagram. Umukobwa muri iyi minsi uri kubigukorera kabisa uri kuvuga ati ewa ara mukobwa cyamuma nibura ijoro rimwe. Aha nageze ikintu akoze arimo aratwiga mbo. Abakobwa mu Rwanda sibyo mu Rwanda abakobwa ni beza sibyo bose se naho nta mukobwa wo mu Rwanda mubi none ubyo bumva bose wabarara oya mbo gusaba rutanwa mu byiciro by'ubwiza sibyo nyine uwo muri iminsi uri kuyokorera muri no minsi umuntu nkunze n'ahantu ageze nareva agezeho nk'umukobwa ni Kate Bashabe sibyo nkunda vibes iziwe n'umukobwa uri serious kandi uharanira kuba unique uyo baramutse kubwiye ati none turaranije no rimwe ariko uhita upfa ibyo ni ibindi ibyo biri ni box ibyo ni ibindi ari abantu bamureba bakaba ati mwamukobwa ya aho nanjye bishobora kumbaho ati mwamukobwa mbonye kabisa mwama nk'ijoro rimwe kabisa ubashyushye ati kahita napfa nubwo umunzi muniga urumva bati mama nijoro rimwe gusa ryonyine nuriya mukobwa basi nkahita nivira gusa byo ari ibyana biba bicira amazi ari ibyana ubona nyine imana yaremye nta butuni ifite nta stress bicira amazi ukabona icyana kirasa neza gifite look nziza gifite inyuma ni za size nyine nk'uko ubizi ya but njyewe nyine gusa umukobwa nyine nakunze nubwo bari ni sheri wanjye cyane niwe nkunda cyane ndabimubwira aho nakunze ni umwiza nk'abimubwira ubwo si ubwo ko numva ufite abasheri benshi
mukobwa wese wakunze umubwira ko umukunda cyangwa bamwe bakurya indoro nanjye nago mbibabwira bose ubwo nahisemo niwe njya kubibwira tugana ku musozo nyagira ngo ugire nibura hari byamamare ushobora ko ufite byamamare uvuga ati nkunda nifuza guhura na ni nk'uwe muntu wifuza wumva ushobora wifuza guhura nawe ati umuntu njya nifuza kuba nahura nawe ubuzima bwanjye umuntu mu buzima bwanjye bwose se mu buzima bwawe nyine wumva ati uyu muntu njya nifuza kuba nahura nawe nibura mbo hano mu Rwanda mvuze aho bigeze aka kanya n'igihe ubimbarije sibyo just umuntu ni umu influencer bita Didumba ni umu influencer muri entertainment uwo muntu mbona twika nyine sibyo yageze muri entertainment then najya mu gisata cyanjye cya muvire umuntu bita Papa Sava nko nishimira character ziwe yakina uburyo yandikamo muvize then and nyakso Nyakso nawe buriya njya mbona ujya wifuza kuba wakina nko muri Nyakso iyo atagiye twatura utwiwe gori ko shaka none se ntabwo wenda ujya wumva washinga nka filimi yawe cyangwa se wakora nka filimi na cyangwa kwandika ntabwo mbo mu nzozi mba mfite sibyo ni ukugira ni ukuba muri industry nanjye ngakoramo industry yanjye yagutse ubwo industry yanjye ni ukuva kuri njye ku mpano mbona mfite kugeza on the top noneho ni hahandi nawe ubuganwa ngo ugira ubufasha bwo muri iyo mpano sibyo muri industry rero ya movie mba numva usibye no kwandika buri kintu cyose gikenerwa muri movie gikenerwa muri movie ndamutse mfite ubushobozi cyose wagikora cyose naba mfite industry nyine cyo kintu kiberamo tu okay so dusoza gira ubutumwa ugenera abadukurikiye aba banyarwanda bari hanze mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda bari mu Rwanda mpande nyezi igihugu nyine ndetse no hagati mu mujyi ugire ikintu babwira tugana ku musozo yeah okay as ndi kuri BMI TV kintu nabwira abanyarwanda nabakurikiye no TV muri rusange mbo turi beza cyo ni icya mbere noneho abanyarwanda dukunda igihugu cyacu tukifurize n'amahoro tunagisengere muri byose kuko u Rwanda ruri gushaka gutera imbere kandi ngo rugane heza sibyo ariko ntibibura dukoma mu nkokora ibibazo ni nk'ibibazo tugira mu ngo ziwacu people rero mbwire abanyarwanda buri muntu wese ukurikiye iki kiganiro love your country yeah peace and love for you all kandi mwese mwumve ngo we love you wana wakoze cyane big man thank you okay ndabashimiye abari bakurikiye BMI TV yari the one writer on Kigali ndetse na big man mukomeze mukore subscribe niba kunze iki kiganiro na share ukore like yeah ewana buri kimwe cyose maze tuzahure next inshallah ciao hano niho bibera ewana